kunywa iki gikoma ngomba kunywa ubwo bushira ngomba kunywa ubwo bushira ngomba kunywa kagashira nkakarangiza guys ngenda rwaye byatari ndwaye corona byatanze ariko iyi live ndaza kuyisavinga live ngiye kuyisavinga icyo nshaka kuvuga uno munsi ngiye kuvuga ibintu biri seriye ntabwo rye ngiye kuvuga ngo kumbe ntabwo rye ngiye kuvuga ngiye kuvuga ibintu biri seriye kuvuga ibintu biri seriye nihagira umuntu wongera kuvuga kuri jori wanjye nihagira umuntu wongera kuvuga kuri jori wanjye ibintu byo guhagurika turabyamaganye ibintu byo guhagurika turabyamaganye narababwiye umuntu azongera kuvuga jori agomba kuza hano abanzamo impamvu ugomba kugutanga impamvu kwa Ddumba impamvu Prince Kid yirukanye jori muri Miss Rwanda iyo mpamvu mu gihe utayifite ntabwo ugomba kujyaginga jori niba utazanye impamvu ukavuga ati do Prince Kid yirukanye jori muri Miss Rwanda kubera ibi nibi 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 nuze hano kugenda kujyaginga jori kubera ngiye ndabizi ibyo yamwirukanye kandi nzabivuga kandi bazongera kumufunga ndambaye mbabwira ngiye nzabishyira hanze bazamufunga Prince Kid wanyu mukekeke ni impostinga jori mukekeke munyamanzi niba mwigeze abantu ngo bakunda ngo Prince Kid niba mushaka ko Prince Kid aguma hanze muzajye mukekeka ni impostinga jori muvuge jori wacu jori turamukunda jori otherwise niba mushaka ko asubirayo nzabita hanze mba nikekeke nkavuga ati nyamara aba boro mundekere umugore umuntu azongera kuvuga umugore azaze afite ikibazo mbajije uze umbwire impamvu Prince Kid yirukanye jori muri Miss Rwanda noneho dutangire kujyaginga jori mu gihe utarampa impamvu Prince Kid yirukanye jori muri Miss Rwanda ntuzo nsakuriza cyangwa nzabishyira hanze ejo bundi na postinze ifoto ya jori muravuga mwana uzi ko nayikuyeho nayo yari deleted rero kamani ntabwo ashobora kunukira umugore bigeze aha ngaha it was too much hey none wagakoma urugo kinje mita numva ibigambo birimo biraza ibigambo biguma biza ariko icyo ntabwo aricyo cyanzanye hano ndashaka kuvuga kuri Irene na Niyo Bosco abashaka ko tuvuga kuri Irene na Niyo Bosco mushira amaboko hejuru abashaka ko tuvuga kuri Irene na Niyo Bosco urugambo mba naruzanyirega ngiye buriya urugambo ruba ruhari hano ibyabaye kuri Irene na Niyo Bosco niba ushaka kumbabwira ibintu bya Irene na Niyo Bosco andika aho ngaho muri comment uvuga ati tubwire ibya Irene na Niyo Bosco bishyiraho ngaho muvuge mu byandikaho ngaho comment ni nkeya ibya Irene na Niyo Bosco mubigire mubishyiraho ngaho ngiye mbibabwira ahire ntabwo tubwire uretse konseri y'abakobwa Irene irangire tubwire tuvuge turi tunete na Ddumba ibyo twarabirangije ubundi twarabivuze tubwire abakayita siko bafite urugamba rero ibya Irene na Niyo Bosco ni uko byagenze ndashaka kubabwira ko Niyo Bosco
yakoze ibintu byinshi cyane ku buryo na n'undi muntu uzabikora akaba muri ibyo bintu yakoze muri mibengibi ibintu yakoreye irene yanditse indirimbo zose yanditse indirimbo zose zose ziriya ndirimbo zose mwubona yari amahiti yose ya Vestine na Dorcas ni niyo Bosco yayanditse urumva ikintu navuga kuri Irene niyo Bosco nkabanjora kubabwira ko Irene yari boss wa niyo Bosco akaba na boss wa Vestine na Dorcas and then nkaba ndimo ndababwira mugende itariki 2024 mu gitaramo cya Vestine na Dorcas abarukore mwese urumva abarukore ni mu ntenguhe dore nayo narataye agakiza abantu mwashakaga kubimenya ndabivuze nta kintu ntavuze ndabivuze bya Irene mvuze niyo boko kubera mvuze kuri niyo Bosco nibyo so ariko icyo nakubwira wowe genda itariki 2024 mu gitaramo cya Vestine na Dorcas support murabona ibintu ni more sinigize ikigo ryihano nzasaba Irene ubufasha bunyime uri abanyarwanda ukuntu bameze sinza hano sindimo natwika ngo ndimo ndakore ngo ndimo ndagira ubu Irene nanye nzasora indirimbo ya Fifi yabo bwiye ati Irene wa posting atangiye kwirebesha iri yatangiye kurejure abo nibo abanyarwanda nyibire hano ndimo ndamutwikira Irene urabumenya bari bategereje urugamba reka mugende ngo nari nkwanze mugende mu gitaramo cya Vestine na Dorcas itariki 24 support abo bana they are so talented guys ni atukan nibo bantu mu basitari mu Rwanda ushobora kuvuga ko bakoze indirimbo nyinshi zikundwa n'abanyarwanda guys please ndimo natwika ngo ndimo ndakore ngo ndimo ndagira ubu Irene nanye nzasora indirimbo ya Fifi yabo bwiye ati Irene wa posting atangiye kwirebesha iri yatangiye kurejure abo nibo abanyarwanda nyibire hano ndimo ndamutwikira Irene urabumenya bari bategereje urugamba reka mugende ngo nari nkwanze mugende mu gitaramo cya Vestine na Dorcas itariki 24 support abo bana they are so talented guys ni atukan nibo bantu mu basitari mu Rwanda ushobora kuvuga ko bakoze indirimbo nyinshi zikundwa n'abanyarwanda guys please